Ouais, aujourd'hui, c'est un autre jour. La ilaha. Ntibicyo ukoze. Tu. Iwe utangira kumwikura n'amazi. Dore amazi yawe ngaya, mana. Yesu we, dore ibintu ukoze. Dore amazi yawe Ase ngaya. amazi yanjye asize hano, aya ngaya ageze hano gusa. Dore kandi nayo nibagiwe, mpita mvanga nuza umuti w'imbeba muri aya mazi nayo ngiye gutega za mbeba, none iri bufasha ate? Ngo umuki? Yari mfasha yawe nyateka hari. Ngo umuki? J'ai du mal à Uzi kuki imaginer. utabimbwiye ngo mbanze kweri? Umuti w'imbeba se uwutegura muri salo? Muzima. Ntabwo uzi ko uwuvangira hanze? Umva. Akira nkwereke. Akira nkwereke. Yesu we, none arapfa. Uretse. Yesu wanjye. Ese ubu kuki ku muti? Iyi ngiyi ni umunyu. Ibaze umunyu. Ngiye kuvanga umuntu mu mutwe w'umucanga. Reka tuze urebe. Gusa ukomeze ucunge urebe. Atanawe usanga hano hafi agahita amenya diru. Aze mubike. Nagarutse. Yes way. Yes way. Making sure kuko yagize atanabikeka. Noneho njyewe ngiye kuba nsohotse hanze muri ukuntu ngiye guhabura umuntu yinjira muri furemu atimaze kuyanywa. Bana, oya, ibi miti yose nanjye nzabona inarangiye he. Iwe, baby, baby. Ni ibiki ukoze? Tu. Iwe utambwira ko nkwiye kuri ano mazi. Dore amazi yawe ngaya, mana. Yesu we, dore ibintu ukoze. Dore amazi yawe Ase ngaya. amazi yanjye asize hano, aya ngaya ageze hano gusa. Dore kandi nayo nibagiwe, mpita mvanga nuza umuti w'imbeba muri aya mazi nayo ngiye gutega za mbeba, none iri bufasha ate? Ngo umuki? Nari mfasha yawe nyatereka hari. Ngo umuki? Umuti w'imbeba se uwutegura muri salo? Muzima. Ntabwo uzi ko uwuvangira hanze? Ngaho ndebera ni ukuri. Nese nta nubwo warubonye ko ntahari, warunsize aha ngaha wirukanka ujya hehe? Ariko se Imana yanjye, none ubu se ubu bwenge, none uzize amazi yo kunywa hano? Ah, Aya ngaya. Yesu. Akureka mu bintu nk'ibi bintu. Yesu we, kamanzi nanayamena. Umva. Akira nkwereke. Akira nkwereke. Yesu we, none arapfa. Uretse. Yesu wanjye. Ese ubu kuki ufata ibintu utabanje kubara? Baby. Yeah, welcome to my plank today morning. Baby, humura. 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 Akira kaze guhe ka cyayi usoza udakonje. Akira. Umva se, uretse ariko kwihagarara utaza kumera nkaho upfuye. Guys, plank yanjye dore irabaye, akira nywa ku cyayi. Ntabwo ari umuti w'imbeba nashyizemo. Umuti w'imbeba? Ntabwo ari umuti w'imbeba. Abasore bavuga ko uzaba uzitega. Fata nyine. Ntabwo ari umuti w'imbeba ariko, ubwo si ubwo ntabwo wumva ko bimeze nk'umunyu. Guys, Umuti plank yanjye w'imbeba ariko irabaye. Mana yanjye yo mu ijuru. Ahubwo ubundi ugira mu mutwe hazima? Do. Abantu ba mbere b'abafatanyacyaha rero ni abantu badukurikira. Dore nafashe amazi yawe nshyiramo umunyu mbishaka. Ariko reka nkubazeho ikintu kimwe. Urumva? Ugira ubwenge buzima? Reka nkubaze, buriya warukaga kuko ushaka kuruka cyangwa warukaga kugira ngo wihage ibyo wari Narukaga unyweye? kugira ngo bigaruke ibyo nari nyweye. Ariko mbese uko uri umugome. Ntabwo ndi umugome, man, ese umunyu urica? Abantu badukurikiye baze kutubwira niba hari ikibazo umunyu wagutwara.